n'umutungo bwite wa ekipe ya Rayon Sport. Yeah. Ni n'uburyo abantu bakoresha batanga inkunga mu gutera ekipe inkunga Briza Prime, abashaka kuyitera inkunga mu buryo bwose ubwo ari bwo babitswe dukora campaign ya Ojera yo kwigurira umukinnyi muri Isama twakoresheje iyo platform. Abantu bose bazi ko akanyenyeri 7-2 ari uburyo bwa Rayon Sport bwite n'umutungo bwite wa Rayon Sport. Rero twabonye nkuko mwayibonye iyo baruwa natwe twayibonye y'umujyi wa Kigali tubwira ko dukwiriye gukorana n'indi kampani runaka. Gusa icyo twebwe nta cyahindutse, abakunzi ba Rayon Sport bakomeze kwigurira amatike yabo banyuze kuri akanyenyeri 7-2 kuko nibwo buryo twahisemo bwo gucuruza amatike muri uyu mukino. Uburenganzira turabufite binyuze mu buryo bukurikije amategeko. Hanyuma abibaza bati ese ibaruwa yo murayivuga iki, nacyo kibazo wari wambajije. Ibaruwa twayibonye nkuko namwe mwayibonye. Gusa umujyi wa Kigali wandikiye Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda, turi abanyamuryango wa Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa, nta kintu Ferwafa iratubwira kugera ubu ngubu. Bityo rero ibaruwa tutandikiwe nta kintu tuyivugaho, nta kintu mwivugaho. Hanyuma ngabo umujyi wa Kigali urebye icyo barekarama ndetse n'icyo federasiyo yari imaze iminsi irekaramye, ni pourcentage yabo urebye impungenge bafite, bari MP inkiye bavuga bati se n'ukutizera n'ukutizera muri club, bavuga bati se nibakoresha akanyenyeri kabo bizatugora, bashobora kwani kwinjiza abantu benshi muri stade bakatubwira ko binjije bake swat bakarenza n'umubare. Se hari akantu nari numvise neza ngo na federasiyo ngo yariherutse kubirekarama cyane. Federasiyo rwose yarabirekaramye itemera kanyenyeri kanyu mu minsi ishize ari kugera nyuma binyuze mu yihenzira ko iyo rekaramasiyo tutayibonye. Ntabwo babibagejeje aho banze kubaderanje, ariko turabizi ko babigizeho ikibazo banga kwirirwa babavana muri mudu no kuba you know no kuba buza concentration baraheza, ariko no babigizeho ikibazo. Kuki kuki ikibazo cyo mbere yuko kirangiza, let me make first of all that clear. Nta reclamation ya Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda kubijyanye na pourcentage yayo yigeze ibaho. Kubera iki? Kubera ko iyi match niba ari match irimo uvugaho ibyo bintu by'ama pourcentage nta kibazo na kimwe Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda ibifiteho. Aka kanyenyeri tugakoresha mu marushanwa atari aya Ferwafa, aka kanyenyeri ka Rayon Sport gakoreshwa mu mikino ya gicuti ya Rayon Sport cyangwa se mu mikino yindi yari yose itari ya Ferwafa. Sinzi rero aho icyo federasiyo yagiraga ikibazo si pourcentage, kuko yo sifata pourcentage kuri iyi mikino nyine nk'uko bivuze, ahubwo kwari kwantisipa gukumira wenda icyazabaho nk'iki nyine cyabaye cy'umujyi wa Kigali, no n'imyinjirize nyine se hazinjira amafana bangana gute ibintu nk'ibyo. Icyo nshaka kubaza nyine mubyumva gute, niba hari abafite inquietude y'uko Rayon Sport ishobora kwinjiza abafana benshi kurenza umubare se, cyangwa se nabo binjije ntibaduhe pourcentage ya nyayo pari raporo y'ibyinjiye nyine. Mwe abafana baravuga bati amafaranga yacu tuzatanga kuri stade, kuki hari abakeneye share, kuki hari abarimo kurabya indimi kubera uyu mukino maybe uremereye cyane batekereza ko tunyuzaho amafaranga menshi. Comment yanyu ni ihe nka Rayon Sport, muvuga iki kuri uko kurabya indimi kw'izo nzego zigiye zitandukanye kuri amafaranga navuga yanyu ya Rayon Sport kandi mwapangiye? Murakoze cyane Lorenzo. Iki navuga nuko ikintu cya mbere gihari nuko Rayon Sport irimo irakora mu buryo bunyuze mu mucyo. Platform turi gukoresha akanyenyeri 7-2 nakomeje kubabwira ko ari property ya Rayon Sport, ikora mu buryo electronic. Ni ibintu umuntu ashobora kuguha password wowe Lorenzo ukaba wajyamo, uramutse ubyemerewe ukaba wajyamo ukaba wamenya amatike turi kugurisha ngo nangahe, ukaba wamenya ngo amatike turi kugurisha ari kugurishwa amafaranga ngahe, ese pourcentage yanjye ya gatandatu n'ibice bitanu cyangwa y'10% cyangwa y'10% bitewe n'amasezerano ufitanye na host wa match ni kangahe. Ibyo byose ni ibintu biri electronize, ni ibintu ushobora kureba mu buryo bw'ikoranabuhanga. Bityo rero niba hari ufite impungenge ku bafana tuzinjiza ku mafaranga tuzabishyuza, akaba afite icyo yemerewe nka pourcentage, tukaba tufitanye amasezerano y'ubufatanye, akaba afite ibyo tumugomba, ahawe ikaze kuri Rayon Sport. Rayon Sport yiteguye kumwereka mu buryo bunyuze mu mucyo, mu buryo bw'ikoranabuhanga, uburyo turimo dukora ibi bintu. Ni ukuvuga ngo aho gusaba ko dukorana na runaka, ahubwo wasaba ko tubikwereka mu buryo bunyuze mu mucyo, cyangwa se uba join winjira muri iyo sisiteme nawe ugakontrola cyangwa se ukareba abafana turimo twinjiza ngo ni bangahe. Ngabo abafana bagiye gukomeza kugura amatike, weho icyo nasaba kakanya ngaho tangaza
tangaza Ari Team News niki kiri muri Rayon Sports twabonye mugadam yagarutse mu myitozo equipe imeze gute abakinnyi biteguye gute tangariza abareyo bamenye ko equipe ihagaze ubu ngubu reka mbabere ijisho kuko umutoza wacu ya Menzel Fani muri mu buryo bwa concentration yadusabye ko ibyumweru bibiri bishize kugera ku tariki 30 nyine abafana bataba bemerewe kwinjira ku myitozo normalement ni ikipe y'abafana abafana baryoherwa cyane no kureba imikino bakaryoherwa cyane no kureba imyitozo bakaninjiza amafaranga burya turi ikipe ikenera amafaranga turutse mu bafana cyane muri izo nzira zose ariko twari sacrifice dufata umwanzuro wo kwigomwa amafaranga twajyaga twinjiza kwigomwa urwo rukundo niyo cheer ni n'urwo rusaku rw'abareyo bajye gushyigikira abakinnyi babo kubereka ko babakunze kubera ko ubushake bw'umutoza garuke concentra kuri mukino nta bafana bahari rero reka mbabere ijisho ku munsi weje gena kurikiranya imyitozo ikipe ya Rayon Sports yagaruye Mugadam Aide Abakar ikipe ya Rayon Sports yagaruye Youssef Rahba aba bakinnyi bombi bari tayari barimo barakora imyitozo 100% muri ekipe yewe indi buryo mu madetail ngo mbabwiye ngo azakina Union azakina uri haracyari na kare mutoza n'abafata imyanzuro ariko mu madeka nabonye ku munsi wejo jo barakinye hagati yabo mbona uburyo bose ari amasasa nta mukinnyi wa Rayon Sports ufite ikibazo cy'imvune nta mukinnyi wa Rayon Sports uri suspendi abakinnyi bose barahari igisige nuko mutoza azakora shwa hanyuma bijyanye no kwitabira umukino wari uvuze ubu tuvugana amatike ku kigero hafi ya 50% y'amatike agomba kwinjira y'abafana bagomba kwinjira muri stade arimo aragurwa rwose ku buryo umuntu utari bugura itike uyu munsi ntatekereze ko azayibona ku munsi w'ejo ntatekereze ko azayibona ku wa gatandatu bizaba bigoye kurushaho 52% yahadatwikiriye yamaze kugurwa 45% ya regular hari yahatwikiriye yamaze kugurwa 30% ya VIP yamaze kugurwa 90% VVIP yamaze kugurwa ubwo ni ukuvuga ko dushimira abafana by'umwihariko ubushake urukundo na support barimo bagaragaza nibora yarabibora kuri social media uburyo barimo bagenda bavuga bati ikipe yacu iri inyuma hashtag nimwe twambariye amatsinda hanyuma ngabo karande ku kanyenyeri hari ikibazo abaturage b'inshuti zacu abakunzi ba ruhago barimo barandika ko amafaranga bayishyuye akava kuri momo ariko hari abatarabonye kode z'amatike baravuga bate se tuzinjira kuri iyo message igaragaza ko amafaranga yavuye kuri momo kandi wayishyuye ku kanyenyeri wishyura match hari bamwe namwe barimo baragaragaza ko batigeze babona message nyine za tike zibemera zizatuma binjira murakoze cyane ibyo ngivyo ni ibintu bijye bibaho mujye bibona niyo ugiye gutransfer umuntu amafaranga ari gihe wishyura ugasanga arimo aravuga ati sinabonye message bigateza ikibazo uburyo ni bwo kugikemura n'ubwo ngubu kandi buroroshye cyane nubona utarabona message ya tike yawe ukanda akanyenyeri 702 akanyenyeri 12 urwego urahita ureba amatike uheruka kugura ni ukuvuga ngo niho kureba ibyakozwe urumva noneho urahita ubona itike uheruka kugura niba ari iy'uyu mukino wa El Hilal na Rayon Sports ubwo buryo bwonyine bwakwemerera kwinjira kuri stade unyuze muri iyo nzira ushobora no kwiyoherereza message kuko kuri bavuga ngo hari igikorwa kitarangiye cyangwa ukaba wakongera ugakanda akanyenyeri 702 akanyenyeri 12 ubwo uba winjiye mu bikorwa heruka gukora uba wakwiyohereza message ya tike n'abantu babuze bavuga ko ngo baguze amatike bakaza kuyasiba message bakazisiba bakoresha ubwo buryo ushobora kwiyoherereza tike yawe yandi bare ya tike yawe unyuze muri iyo ngabo reka ibindi tubibikire umunsi wejo kuko n'umundo urumutumirwa wa Radio Rwanda tuzaganira birambuye kuri preparation tunabifuriza kugira umunsi mwiza urakoze kuri clarification utanze murakoze cyane Radio Rwanda kandi abariyo mbabwire nti mukomeze mwitegure kuko igihe cyo kwisubiza ubuhangange ni iki turi mu matsinda rwose ku muryango wayo tugomba kwinjiramo kuri wa gatandatu